Hello, uyu ni wa mukunzi wanyu Niyo Nkuru Comedy. Nimba udukunda, kanda like. Nimba udukunda, kanda subscribe. Nimba udukunda, kanda kunzogera, ujye ukurikirana comedy zacu mu buryo bukoroheye. Ai, ariya ngo ufite inyinya. Nk'inyundo. Inyundo yose? Cyangwa urutose. Ah, none se ubwo inyinya ubwo waba warayikoze nko mu ki? Inyinya se? Nageze amenyo arenze umubare, nicyo kibazo Imana yampaye. Noneho njye mpitamo gukuramo amenyo kugira ngo ndinganyize umubare n'abandi. Ubwo uri kuvuga ko umubare w'amenyo yawe yari arenze? Njye yari arenze. Yabaye. Nashakaga kuringanyiza n'abandi. Harya umuntu ufite amenyo menshi cyane n'indira? Ah, ese mbona ko ari wowe? Byari njyewe, reba nawe mu gitabo. Yewe, mbona. Du, uzi ko ari wowe? Ariko buriya reka nkubwiye, sibyo? Reka tuzagurane isura ariko. Oya, ntabwo nabyemera, wabihinze. None se buriya ari ugukubura, ari no kwirukanka ukubura? Gukubura no kwiruka? Hiruka uwasaze. Gukubura, gukubura abagore. Muri byose nta na kimwe nakwemera. Buriya uri imburamumaro. None se ubwo umaze iki amaho ngaho ko bibuze na kimwe? Oya. Iyo mirimo yose mbonye itankwiriye. Kwirukanka nakubwiye ko ari uhirukanka uwasaze. Gukubura agakubura abakobwa cyangwa abagore. Ahubwo ubwo njyewe wakabaye umbwira akandi kazi bitari ako ngaho. Aha, none se uvuze ko kwirukanka no gukubura abuzemo kimwe? Umuntu akora siporo byagenze bite? Azikora yicaye cyangwa azikora yirukanka? Nakubwiye ko ari ibintu runaka. Mfite gukora na siporo nicaye gutya, nkagenda nimanura. Oya, siporo yo kwirukanka, siporo ya marato bigenda bite? Ibyo ngibyo urirukanka, ariko biba biri mu kazi. Kandi ubwo uba wasaze. Oya, ntabwo uba wasaze. Ubwo rero kuvuga ko basaze? Aho ho ndatsinda. Aha, aho uremeye? Aho ndemeye. Uremeye. Mu kanya ingaruke kuri cya kibazo cyawe cy'amenyo. Cyamenye. Cy'amenyo ya nanjye. Uriya amenyo rero, umuntu uvukana umubare w'amenyo menshi cyane abaho se? Ubwo none ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga yuko umbwiye ngo umuntu ngo avukanye ikibazo ngo ameze amenyo menshi cyane, kandi ngo umuntu tuzi ko ya mibare arya ngo ni 30 n'angahe? Buriya nawe umuntu ujya uyarenza. None se ubwo tuvuge ko Imana yasondetse kubera njyewe ntaryo yashyizemo, ahubwo ikampa umubare utuzuye? Ahubwo ubwo ntabwo hariho intungamubiri nyinshi kugira ngo abyibuhe. Ikibazo rero, ubwo tugiye kuvuga ko ari nk'umurima wahinga ntuwuhe ifumbire, wenda imyaka imwe ikanga kumera se ahandi. Hamwe kameze ku ruhande rumwe, kamwe kazamuka gakororotse, urundi ruzamuka hirya. Ikibazo rero njyewe ni uko katanaje ngo bigaragare. Iwe. Nicyo Ihangane. kibazo. Sha, uzatanga ikibazo ku Mana buriya. Ikibazo naragitanze, uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye, yabonye mfite amenyo makeya. Ati kurya byazajya bikugoye, niyo mpamvu nkuhaye kugira ngo bijye bigenda byihuta. Yaguhaye irembo. Irembo. Irembo ubwo tuzajya ducamo. Oya, ni ibiryo, ntabwo ari irembo cyangwa Narizi ubundi njyewe nari nzi ko irembo ari rya rindi bashyira ahandi hagati mu rugo mu cya umuntu akajya acamo yinjira mu rugo. Ubwo nari ngize ngo rero iryo rembo Imana yaguhaye nanjye ngiye guhita ncamo nkagenda. Iri ngiri rero yampaye ni iricamo ibyabugenewe. Ibyabugenewe. Kuko wowe uri mukuru, uciyemo ntabwo wakwira. Njyewe ubwo tuvuge ko ndi runini. Uri Ndi runini. Uri munini. Ndi runini, oya, ndi runini. Wenda reka tubifate gutyo. Ntacyo bitwaye. Buriya rero reka tuzatanga akabazo kubera yuko nanjye nkenera amenyo ariko matoya. Urayakeneye? Aha, ahubwo icyo kibazo wakabaye wakigejeje ku Mana, ukazumva ko ejo iguha igisubizo cyangwa se na nijoro. None se buriya ko ikibazo kukigeza ku Mana bigenda bite? Ni ugusenga cyane, iyo usenze urasubizwa. Bagasenga ngo iki se? Basenga Ni ngo iki? ukuyisenga bitewe n'ibyo uyisaba. Mana ya Mana nanjye kansenga Imana, ariko nibura imwe utwinyo duto yereke nka n'ine. Oh, no, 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 no. Mana. Oh. Uzame utwinyo dutoya nyine bino byinyo binini. Mana we, ese Imana tutanyumva? Ah, Imana iravuga. Oya. Iyo None ntabwo byumva. Na iyo nshubije ntabwo mbyumva. None se buriya Kugira ngo rero icyifuzo cyawe kigere ku Mana, wenda umbwira nkufashe musenge, ngo kuko nsenge. narasenze nanjye mpinyiye, nawe ntacyo wasenga ngo cyangwa tubanze tuyihamagare. Tuyihamagare, ngo tuyihamagare ndetse hano ituganirize. Naba twayihamagara tukaza tukavugana nayo, noneho ubundi ukayibwira icyifuzo cyawe, Ngo noneho tuyihamagare. ubundi ugatega ko iri bugusubize. Telefone se ko nayo nazanye nayisize kuri charge? Telefone? Icyo kibazo reka nyigitize. Niza tuyihamagare, duhamagare Imana nanjye ariko impe amenyo matoya. Namba zayo urazifise cyangwa nzikubwire? Uretse ko nigeze mvugana nayo izi. Buriya ni ubunyenyeri 10, akanyenyeri akanyenyeri. Akanyenyeri akanyenyeri 10. Kandi ubwo kambyandika kugira ngo ntazabyibagirwe. Ariko urahita uniza kuri iyo telefone. Nta kibazo. Bunyenyeri 10. Aha. Ubundi ugahita uhamagara. Ngo Ngahakira uhita uhamagara. Ndayihamagara se mvuga ngo iki? Gira kongerera itaguhaye. Ubu akanyenyeri kamwe, akanyenyeri bubiri, ubunyenyeri butatu, ubunyenyeri bune, ubunyenyeri butanu, ubunyenyeri butandatu, ubunyenyeri burindwi, Ubunyenyeri 8. Umunyenyeri 8, Ubunyenyeri 9. Ubunyenyeri 9. Ubunyenyeri 10. Ubunyenyeri 10. Iyo nomero yayo iba no kuri WhatsApp. Iba no kuri WhatsApp ye baba we, ahubwo nzaye, ahubwo kamanze nyandikire kuri WhatsApp nyirebe n'ifoto yayo. Ngo niba se kuri WhatsApp ko Imana uko ndeba itagaragara, ni umweru cyane, umweru cyane, ndimo guhuma amaso. Imana yo ikorana n'ibintu bijyanye n'umucyo. Bijyanye Ikorana n'umucyo. n'ibintu by'umwijima. By'umwijima. Base Niyo mpamvu ubona ari umweru cyane. Base ninyahamagara ntabwo impindura umweru? Oya. Oya, impindura umweru. Ntabwo guta amakote yanjye n'ipantaro n'ingofero by'umukara rero. Ariko biri mu mwijima, kandi yo ntikorana n'umwijima, kandi iraba ishaka kuguhindura uwundi. Biri mu mwijima. Biri mu mwijima. Ubu nanjye uvuge ko Hasi ni umukara, aha ni umukara, aha ni umukara, aha ni umukara, aha ni umukara. Ubu tuvuge ko nanjye ndi Uri mu mwijima. None se wanzaniye itara nka Ugomba kukumurikira. Ariko kanyihamagare. Yihamagare. Uzi ko iciyemo. Uvugishe uyibwire byose, nta na kimwe usize inyuma. Yimvugishirize. Halo. Yimvugishirize ngewe cyane. Uri Imana yo mu ijuru? Nanjye ndi wa muhungu wabaye umuntu. Nanjye yibwire ngo imwe yinyinya. Hari umuhungu rero ufite icyifuzo nk'icyo nari mfite. Yego. Ngo waramuremye umurema neza, ariko Iyi ariko inyinya imibyinyo bingana n'amasuka. Wamuhaye ngo ibyinyo ngo bingana nk'amasuka, ngo ibingana nk'iby'isatura, ngo ibingana nk'iby'inka. Iragira ngo ube wadusubiramo umuha amenyo mazima, ngo ni mazima. Ngo ni nyina. Ntabwo njye navugana n'Imana. Wowe wirinde wowe niguhamagara, kereka ariko nuyibeshya izina uyitabye byaba bibi. Iyi nyitabye byawe bikeka. Byaba ari bibi. Buriya rero Buriya nayikuvugishije. Wayivugishije ahubwo kupa buriya iri bubibe. Iraza kubikora.